Tuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bakunzi ba birakoreka, ni mudahwema kunyereka ko munshyigikiye aho muherereye hose. Mwese aho muba muri ndabashimira cyane mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha mu byo murimo byose, Uwiteka bibarindiremo. Hanyuma mwe bashyashya kwica nayo birakoreka ikaze cyane. Nanone hari ukuntu umuntu muganira akakubwira ati imyuka mibi iranyibasira, agahura n'ibintu bitandukanye mu ijoro. Hari kurota nabi, inzozi zidafite icyo zisobanuye, niba zinagifite ugasanga ni inzozi ziteye ubwoba gusa, nta nzozi nzima muri iryo joro. Muri make hari ibintu biza bikatwituraho muri ubu buzima, hari ibyo tudahitamo tugashiduka byatubayeho, ariko kandi nanone hari ibyadufasha muri bya bindi bidutsikamira, bya bindi bitwicariye, mbese bya bindi bituza kubona agahenge, bya bindi bitubuza amahoro mu buzima. Mu byadufasha rero njya mbabwira nti nyamara burya imiti ntabwo iba kure, ahubwo ikibazo ni ukumenya ngo ni iyihe. Ese niba nzi neza ko ari imiti ikoreshwa gute? Burya kugira umuntu ukubwira ati fata iki ufate n'iki ugire gutya biragufasha mu buzima, ntako bisa. Ntabwo ari buri wese uvuga ibimurimo. Nuhura rero n'umuntu ukubwira ati genda ugire gutya, niyo yakubwira ati koropa inzu yawe irasa nabi, niyo yakubwira ati genda ukarabe urasa nabi, uriya muntu ni umuntu w'ingenzi. Umuntu ukubwira ati genda wikorere iki nyine, akaba ari wowe ukikorera, pana we ukigukorera. Kuko impamvu uyu munsi ashobora kugukorera icyo kintu, ejo ntaba ahari, ugasanga yarakuremaje. Wenda tuvuge ko atari no kukuremaza, ariko kandi nta kintu uba usigaranye. Ni byiza kugira ubumenyi umuntu asigarana arahuye ku bandi, abwiwe n'abandi, kuko twese burya tugira abatwigisha, tugira abaduhugura, tugira abajyanama. Hanyuma rero natinze ku muntu ukunze guhura n'indoto mbi, ku muntu ukunze kurara akorerwaho ibintu bitari byiza ndetse bikagira ingaruka no mu buzima busanzwe bwa buri munsi, kuko murabyumva, iyo umuntu atasinziriye neza n'imirimo ye yakumanywa igenda nabi. Hari ukuba ukora ijoro, iyo utasinziriye ku manywa ari ryo joro ryawe akazi kakagenda nabi. Hari ukuba ukora amanywa, iyo utasinziriye neza nijoro amanywa agenda nabi. Bigenda gute rero? Ufata indobo ukayishyiramo amazi yo gukaraba, nyabuneka abantu mumbwira ko mukarabira mu madushe ayo ari yo yose atari ugukarabira mu ndobo cyangwa mu ibasi. Aha ngaha ni ugukora umuti, kwigomwa iminsi ugakora umuti koko byakunanira, cyangwa se da mukomeze mukarabira aho mwakarabiraga. Noneho wenda nk'ibi mbabwira mufate nk'akajerekani gatoya, hari abantu batagira utujerekani ndabyumva, ariko se n'utubakuramo isabune izi zo kufurisha mu mashine, ubwo ndabara nk'abantu bafite ubushobozi, cyangwa se n'utudobo ashobora kubura ikintu cyakoreshwa. Noneho rero kubabona utujerekani, ufata amazi wenda yuzuye nka litiro ugashyiramo umunyu wo mu nyanja nk'utubuye turindwi, noneho akaba ariyo mazi ukoresha. Ikibazo ni uko igikoresho tugiye gukoresha kitari bwinjire mu kajerekani. Noneho ese mwambaza ngo ni ikihe? Niba mujya musonga ubugari basongesha iki? Iyi ni shuwa diro sasa. Hanyuma rero kubafashe indobo, ufata indobo nyine nk'uko nari mbibabwiye, ukashyiramo amazi yakarabye umuntu, cyangwa se niyo yaba ari makeya wakarabye bisanzwe ayo ukayimenaho nta kibazo nijoro, ariko nibwo bikorwa. Noneho ugashyiramo umunyu. Umunyu wo biterwa n'amazi wafashe nk'aya yo mu ndobo, warangiza ugafata umwuko, nizere ko ntawe utagira umwuko, akantu yasongesha ubugari. Se hari utarya ubugari nyine ubwoko bw'imitsima ubwo ari bwo bwose, hari igihe aba ari patejone cyangwa n'izindi,
cyangwa na porici yari ukuntu abandi bayikorera nk'ab'umuryango, ari abantu bayirya ari umuryango, ugasanga ntiwakoresha nk'umutozo cyangwa akandi kantu ugasanga bakoresha, kuko bitewe n'ingano y'abantu bafite. Rero nari nshatse kuvuga nti umwuko we ndatekereza nta wapfa kuwubura. Noneho y'amazi washyize mu ndobo ugashyiramo umunyu, ni ukuvangisha ikisasa n'umwuko. Muzi ikintu tugiye kuvuga? Ugiye kuvuga wenda uti abicariye ubuzima bwanjye, abafite ibyo banterereza, abambuza gusinzira, abashaka kumpombya, mbese abashaka ko ubuzima bwanjye buba hasi bose, birangirira ahangaha. Ugakuramo wa mwuko y'amazi ukayimenaho, ukabikora iminsi irindwi nibiba bikiri kwa kundi. Yewe, sinzi uko bizaba byaragenze. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho. Kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane. Imana ibarinde.